amezi atandatu cyangwa igihe gitoya bitewe n'ishuri ajya ku mukandara w'umuhondo yawuvaho nyuma y'ikindi gihe akajya ku mukandara wa orange yawuvaho akajya ku mukandara w'icyatsi kibisi yawuvaho akajya ku mukandara w'ubururu yawuvaho akajya ku primaho yayivaho akajya ku mukara Yeah.
abana muri mu biruko nk'ibi ngibi binini babona ibintu byiza bahugiraho sport ngira ngo muzi inyungu zayo harimo kuba umwana wikina agira ubuzima bwiza harimo kuba batarangara wenda ngo be bajya mu biyobyabwenge mu gihe biriwe nta kintu bafite bakora urebye rero ni ikintu cyiza noneho ikiyongeraho nuko yari sport olympique bashobora kujya mu mikino njyarugamba mu rwego rw'isi bagasohokera igihugu kandi tuzi ko igihugu cyacu gishyize imbere ikintu kijyanye no kugaragaza impano urumva rero ni ikintu cyiza ku babyeyi ababyeyi ngewe nibaza ko ikintu dusabwa nuko twegera abatoza nk'aba tukabashyigikira kuko usanga bagifite ibintu byinshi twabafashamo ari ukongera ubutumwa tukabugeza hirya no hino ari ukuba hafi ntituboherereza abana gusa ngo tuvuge ngo nimugende mujye gukora imyitozo ahubwo tukabaza n'abatoza ikintu twabafasha kugira ngo gahunda yabo biyemeje ibafashe gukwira abafasha natwe ikadufasha n'igihugu ikagifasha icyo abana bamaze gukuramo nk'uko bakomeje babivuga ko biga discipline hano bakura discipline kandi ni na sport mu busanzwe bakora bituma imibiri yabo igenda neza nta ndwara bajya barwara pe nababwira ko iyi sport atari uburara ahubwo bakwitabira kuzana abana babo kuko ari sport ituma baganira n'abandi bakabikigamo ikinyabupfura ni sport nziza muri rusange ntago bavuga ko ayibatera uburara ubumenyi bungukiyemo nuko ubuko babivuga karate ni bavuga ko ari bidefend ariko urebye sibyo cyane bibamo kubera ko ikinyabupfura cyane nicyo nabonye bigiramo biga kubahana barubahana ku bantu bakuru kuri bagenzi babo bigiye mu kinyabupfura message natanga nuko ababyeyi bakwitabira sport sibye n'abana gusa n'ababyeyi bayitabire nibyo bizanabafasha no kuzana abana babo muri sport nabashikariza kwitabira sport muri rusange wenda samarushanwa nkuko bisanzwe ahubwo no kuzamurwa mu ntera ni muri ya gahunda y'ibiruhuko abana bamazemo iminsi yatangiye ku itariki 15 z'ukwa 11 ikabizasozwa mu kwezi kwa mbere nkuko mwabibonye rero mwabonye ko bateye imbere mwabonye ko hari evolution icyo twakosoye urabona abantu bahora batera imbere cyane cyane ubu ngubu ibyo ndi gukora ni bijyanye n'ibyo navuye kwiga i Lausanne ndi kugenda nkoresha gahunda nshyashya so niyo mpamvu wabonye hari uburyo twabiteguye budasanzwe nkuko mwabibonye harimo ikinyuranye ibyo nakwiroza ni uburyo umuntu ashobora gutoza abana ugendeye ku makategoriya y'imyaka barimo uburyo ushobora kujyana ibintu mbese bijya biri nakwita biri pro mere kuri icyo ngicyo muri rusange twari dufite abana 98 hano bari mu byiciro binyuranye tugendeye mu myaka harimo abari munsi y'imyaka 7 hakaba harimo imyaka wenda sindi buvuga imibare harimo abafitiye 8 kuzamura kugeza kuri 13 hakaba n'abafite kugeza kuri 16 abo nanone bagabanyijemo ibyiciro bigendeye ku mikandara nk'uko mwagiye mubibona hanyuma murambajije ngo kubijyanye n'imikandara babonye imikandara babona ibizame tubazwa twebwe bakuru nabo nibyo babazwa imikandara barayigumana bakayikurana kuko natwe uko mutubona imikandara dufite niyo twagiye tubona tukira abana tugenda tuyubakiraho murakoze cyane ni nacyo mba nahereyeho ababyeyi turabifuriza umwaka mushya muhire turabifuriza noheli ya n'ubunani twarafatanyije cyane iyo hataba inkunga y'ababyeyi ntabwo rwose ibi bintu tuba twabigezeho mbabwiye ko muri rusange 80% ni ababyeyi bateguye iki gikorwa nta yindi nkunga yaturutse hanze ni ababyeyi turabashimira cyane kandi tugasaba n'abandi babyeyi kuzana abana bakitabira iyi gahunda ya siporo ikindi nababwiye ni uko usibye karate bagira n'izindi siporo bakoramo siporo zinyuranye so ababyeyi ntibarakererwa bakomeze bazana abana icyiciro cya kabiri kizatangira ku itariki 26 nacyo bazakizana.